Bo navuga ko birumvikana no mukino utatugendekeye neza kusa munsi sinzi abakinyi banje nabona byanze byanze navuga ko ari gukina byanze navuga ko hari mentalement ntago bari bameze neza ngiye nicyo kubera ko bo yego nibyo yese Kigali ni ikipe ikomeye ariko tumaze guhura n'izindi ekipe nyinshi kandi zikomeye ariko ntayigeze ntago twigeze dukina nabi kuri ubu buryo navuga rero ko bo nibyo twakinye nabi ariko mentalement nanone navuga ko bitagenze neza mu mutwe wabonaga abakinnyi badahari nta kintu na kimwe twakoraga ngo gikunde njye nibaza ko byavuye kuri iyo mpamvu bo ngira ngo mu minsi ishize abakinnyi bagize gutya bahagarika imyitozo brutalement gusa ibintu umuntu nanone nabo atabashimira kubera ko urebye iwacu ntago byari ikibazo gikomeye cyane ntago wavuga ngo ukwezi kumwe nibyo byatuma abantu batabasha kwihangana ngo babagire navuga rero ko ibyo byose ari byo bya kurumva twahagaritse imyitozo iminsi igera nko kuri ibiri nivuga rero ko ibyo byose arizo ngaruka za match uyu munsi ya Kigali ariko nibaza ko abayobozi babaganirije kandi baza ko muri iki cyumweru tugiye gutangira ibibazo bigiye gukemuka nibaza ko izindi match tuzazitwaramo neza bo urebye ukuntu ama ekipe aregeranye cyane ngira ngo hari zifite umunani hari zifite icyenda icyangombwa gusa nuko wenda nimba utu tubazo duke twari duhari tugiye gukemuka abakinnyi bakongera gasubira ku murongo kubera ko nge ubundi dusanzwe dukina ugakina neza Rwamagana twakinaga neza ariko uyu munsi urabona ko ntabwo twari duhari icyangombwa rero nuko tubirengaho tugakora ibintu naho ubundi kwegeranaho ama ekipe yose aregeranye ari ziri imbere ziregeranye ari ziri hagati ziregeranye n'iziri inyuma rero zigera nko ku murenge cyangwa eshanu zose ziregeranye ku buryo ntabwo bavuga akanya ngo isucike intege cyangwa se urihebye icyangombwa nuko dushyiraho nk'ubu nibaza ko dufitanye match na Rutsiro urumva ko iwacu bizaba ari match idusaba gukora ibishoboka byose kugira ngo tuyitsinde kugira ngo turebe ko tuva kuri muri iriya zone bo urebye ko uko bya twatangiye nabi nibyo ariko byari bitangiye kuza ko twadutangiye urumva muri match ebyiri twatumaze gukina twatumaze gukuramo amanota ane keretse iyi ngiyi nibaye nkidusubiza hasi gatoya ariko nibaza ko tugiye gukora ibishoboka byose kugira ngo imatch ziri imbere kubera ko urebye n'ikipe ngira ngo aho ndisigaye isa nk'aho ikomeye cyane ni Kiyovu muri match dusigaranye izindi zose nibaza ko nta bwoba ziduteye ku buryo uvuga ngo udashobora gutsindira iwawe cyangwa gutsindira hanze gusa icyangombwa ni uko tugiriye mentalite yo gushakisha amanota yo hanze ariko nibaza ko bose bagomba kudufashamo ari abayobozi kugira ngo abakinnyi nyine buri mukinnyi umupira ni mu mutwe nibaza ko kandi uko babaganirije muri iki cyumweru nibaza ko ibibazo bigiye gukemuka bimwe na bimwe icyangombwa ni uko twitegura indi mikino neza iri imbere tukayitsinda Andre yaje kugira akabazo k'imvune ariko hagati aho hari na match ngira ngo zibanza zitari yakinnye ariko uyu muzamu wenda nuko uyu munsi byamwangiye nk'uko n'abandi byabangiye ariko uyu muzamu amaze iminsi adukenera match nziza cyane ku buryo ubona ari ku rwego rwo hejuru kurusha abandi bazamu bose dufite nukuri ndashima imana ko yatunejereje yaduha ibiti bitego bino no munsi harashize iminsi udatsinda ibitego urebye dukinye na polisi dukinye na Bugesera dukinye na Musanze nta bitego twabonye ariko se uko twabuze amakazi yarabonekaga ariko nitubone nitukonkretize amakazi ndashima Imana yuko uno munsi twakonkretije amakazi twabonye kandi twagejeje kugera umukino wacu neza kutuwutangira kugeza tuwurangiza nta kinini cyahindutse urumva iyo wagerageje kubona amakazi yarenze atanu cyangwa atatu muri match ntuyatsinda icyo gihe urongera ugakomeza ugakora niko kazi kacaka turongera tugakomeza tugakora umuntu ukamuka ukabaturisha mbese ukababwira mbese uburyo bagomba kwitwara imbere y'izamu gutuza kwabo bituma bigira intuza rero nta kindi kiba cyakozwe kirenze icyo no gukomeza gukora buriya hari ibintu byinshi dukora ntitugere ku byo twashakaga ariko turakomeza tugakora kugira ngo tubigende neza reka nshimire n'abasore no munsi bitwaye neza nshimire n'ubuyobozi bugerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo ikipe ishobore kwitwara neza
Oya nago yewe narabwiye ko Odiambo no munyezamu mwiza kuko no munyezamu nzi. Ariko Fiake no munyezamu mwiza cyane nawe. Rero icyo gihe iyo ufite abanyezamu babiri beza cyane cyane uri uritwara neza ntago wa murekura ngo nuko harundi mwiza mese barwanira umwanya. Ariko turareba uburyo abantu bagenda bitwara urebye nk'imikino tumaze gukina yose ni Fiake yayikina noneho wareba na match za ekipe nasiyonali ni Fiake ruzikina birashaka ko umuntu w'umuntu amuha umwanya wo kugira iki wo kuruhuka urumva deja yagombye kubona umwanya wo kuruhuka kugira ngo umugenzi we nawe ashobore gukina niko bimeze kubera ko sur le plan moral abantu bagenda bigirira icyizere kandi bakira neza ariko match ntago zisa match nizisa kandi no kuzitegura ugomba kuzitegura mu buryo butandukanye ku buryo ushakisha uburyo wakwitwara neza Rayon Sport ni ekipe nziza ariko ni adversaire wacu direct urumva ko tugomba gushakisha uburyo twakwitwara neza imbere Rayon Sport kugira ngo dushake aya manota Sefu aracyarwaye ariko ari haroroherwa nibaza ko Imana nibishaka kuri match ya Rayon Sport azaba hari murakoze cyane